Yamara kubona isoko, kandi wumva urabishaka ubizane biri he? Biri hano muri videos, simbizi. Ukamanza waziselectionna zose zose zose, kuziselectionna ukanako ku ruhande wabonye, ukazana tugaselectionna. Wamara guselectionna zose, dore ngizi zageze. Dore ngizi, ukarekuza ukagira gatoya. Rero nukagira gatoya, ugashira no ku ruhande, ufungure application yitwa Format Factory. Wayibonye? Numara kwifungura, ushobora kugashira ku ruhande, ugafata za ndirimbo zose, ugakanda hano ku ibuto y'ibumoso, ukagumya ugafataho, ukazijana ukazirekuriza hano, ukareba hano. Reba hano hari umutungo twinshi, urahitamo handitse MPG. MPG nizo flat, nizo za kompiyuta zimeze za kera zisoma. Ukaza no kuri OK. Uri kubona hano, reba ukuntu ziri kugenda ziritondeka. Ibi rero kubera bitinda bigatwara n'umwanya munini, bisaba kugira ngo imashini ntiyigere yizimyeho na gake, nasigaye utegereze. Ariko ubwo igihe zose flat yazisoma hano, ntuzi ko zisoma. Aha ikintu icyo ari cyo cyose cyazisoma, ushobora gushyira kuri telefone yazisoma. Urabona tubigize binini, za ndirimbo zose dore ngizi hano zarangije kuhagera, ziri kuzireba. Icyo gihe rero umaze kuzibona neza, utangira hano start, zigatangira zikiformata. Urabona yatangiye kubara. Iyo itangiye kubara, urategereza izi zose zikazarangira. Urabona bisaba gutwara igihe kinini. Iyo rero zarangiye zose, uzabona handitse output. Icyo gihe uzasanga indirimbo wakoreye kera izi ziri hano zose, ariko na ziriya ziri gukora nazo zigahita zihari. Ubwo ni uku bigenza bikarangira.